biragoye kubona urukundo nyarwo. Cyane cyane bikagorana iyo ubaye mu buzima nk'ubwo mbayemo. Amazina yanjye nitwa Mutoni, mbana na mama na barumuna banjye. Kubw'amahirwe nahuye n'umuntu ambera umucyo. Iyi ni inkuru y'urukundo rwanjye. tuhagerageze nubwo wavunye. Yaba ari sawa. Urabona uri buhashobora? Tangira. Kugendananira. Urabona uri buhashobora? Zamuka amani. Gerageza. Urumva nibyo byatuzanye n'ubundi. Baba. Ugomba kubimenya. Wajya bakajya imbere. Mwatubanjije. Mbaye mugende n'ubundi. Mugende. Mugende n'ubundi. Haza, turasa. Dore cyane nawe. Igahanga. Urayizamura. Zamuka. Tondo utanyerera. Itondo utanyerera. Se. Yego bagiye kugwa kabisa. Oya ntabwo zamba gifite. Shase niba mutazi kwimenya. Mareke. Baretse tukaruhuka.
utamwango nguhe kurya wenyine mwana ntacyo ndabaza Shaka ikigori. Ikigori agikunda. Ngo. asemene buriya noneho tuje Ntukimare. urumva tuje noneho tugakampinga tukamara hano nk'iminsi nk'itatu ine gutyo ahubwo ku kantu mwana ubundi kwa kampini ubuze turaka inzu z'ibiti ibiti ze iri shyamba ni iryawe ku buryo urabicamo ese umunsi umwe hano hari umuntu haba we ishyamba ntabwo rigira nyirariko oya ntabwo nawe waza wangiza ibintu ma reka nkwereke uyu mwana n'ubundi yambera iki yamara imbeho urumva nta mbeho nakora ariko uyu mwana muraberanye ahubwo ariko uzi ko wagira ngo ni ubwa mbere tubonye se ko mba numva ubigira nk'aho ari bishya kugira ngo ashyiremo rega imana iba yarabikoze buriya iba yarabibonye ko bikwiye wenda twebwe nyine turi aba besito twagiye amakundana Bra best. Ntago dukundana. cyangwa tubishyire ku rundi rwego Kundi rwego. Kuri kurya wenyine. twazabitegura amazi twazabitegura twaza rwose ndabona byaba ari sawa nabipanze ibiki kuza nyine yerago nzagaruka mbega umugore ufite gusa urumva watuma ngaruka reba iyi misozi udashaka gushyigikira utanza kuzana mu mugongo sibyo iyo zakubera ingabo igukingira oya ntacyo waba turi kumwe rwose sibyo ntukabigire ikibazo tuzazana urumva nunanirwa ngushyire mu mugongo n'ubu nimba wumva warushye n'ubu wumva warushye mbwira ngushyire reba kano kaviyo gari ngaho reba Heza cyane. reba hano hantu kuhareba izuba riri kurenga mbwira ukuntu haba hasa Uzi kuza kwa. cyangwa noneho kubyuka akazuba kari kuharasira urabona hataba hasa neza uzi kuhakorera show noneho nshaka kuzaza turebe tukareba uko bimeze aba ari sawa Ni heza pe. agapikinike aba yisawa mani ukoreramo siporo agaki kado ukaruhukira nibyo ariko Siporo yarananiye. ariko aba ari akayaga ari umwuka w'umwimerere ntabwo ari wo mu mujyi aba ari mu imodoka Siporo yarananiye. umva n'umutuzo mwana kuzara akayaga wumva ariko ni heza wicaye kugenda ni ibibazo ushobora kubona dusigaye hano mutazi ko bigenze ariko natwe bishobora kubyigaho mba muzemba yoje namaze kumenyera ishyamba ngiye umva gereka kumenyera ahantu ntabwo bingora hamaze kuba mu rugo yego sister bite Umunyegera. amakuru Cyumureba. ntatinya abana Muri bande ni ndo wabwiye muze mwisha. oya ntabwo turi abantu babe niko twaje n'akana ke sister turamute sister bite Jack man ko tugende ma Ukareka umukobwa wo mu cyaro. ubona akana ntari bari none se niba ntari bimana bivuze iki bari dukomeze ma tugiye kureka ibyo twari turimo kubera ubwo tubona ko ntacyo yabaye zo tugenda kariya kana ni keza rata karakana ni kazima uriya mwana niwe uzi n'iy'icyamba mani twari kuhatwereka umuntu udashaka kumvisha turumva yakoreka gutya tugende ma mani uzi n'ibindi ndaje yes Ese waje twagiye. sister wabaye iki turagukanze Nanone uragarutse. sister Mwambabariye. tubarebe basi sibyo ntabwo turi abana bawe sibyo tubare niba twagukanze sibyo kugira ngo tukurangishe nyine twereke ino shyamba ukuntu bimeze hano ntabwo turi abina
sibyo wataye umushaka iki sasa mu rugo ni mu mujyi twaje nyine kwitembera ngo turuke mu mutwe abantu bo mu mujyi muri abagome turabagome se bagukoze ntago mbazi ntabwo turabana bawe n'ukuri calm down ntabwo turabana bawe calm down se nibiki ibyo nibiki muri kumwe nukuri yanga ngo ndi bawase ngo tuganire ngo tuze tuganire nta kibazo ngewe rero banyita Jack sibyo barani inshuti zanjye twari tuje gutembera nyine muri ishyamba ngo turuhuke mu mutwe mu rugo ni mu mujyi sibyo ntabwo twashaka kugira nabi cyangwa kugukanga nanjye banyita Mutoni tuye hano hafi ntuye hariya hepfo y'ishyamba ufite abaturanyi benshi hano siko mukubonye uri gutashya wenyine aba bantu bakeya cyane nta nshuti ugira za hano muri karitsiye wapi nta nshuti ngira mbere inshuti sirika njye twibera inshuti sibyo nta kibazo njye nta ribi ryanjye nzaza no gusura kabisa hano muri karitsiye z'iwanyu ko nta kintu hatwaye no mu gihe nshaka kuruhuka nkaruhukira hano nta kibazo rero njye ndagiye nyine nsanze inshuti banjye waza tukajyana oya nari njyanye inkwi mu rugo ngiye guteka ibishyimbo ntabwo nagenda nyamara ntabwo ari kuza tukajyana ukanatwereka nyine ko oya ahubwo kanahe sawa ubwo hari igihe twazanye nyine tukabonana nta kibazo tuzabonana sawa igihe bakoreye ntibarushye aha mama ntabwo ndarangiza akazi waruhutse oya reka n'ubundi ngiye kubirangiza ngiye guteka kariya agakoma ndebe ko gashya tunywe harushye ariko igihe wakoreye warushye wahaye nk'ubwatsi aha mama ntabwo ndananirwa pe kandangiza utu ndahita nduhuka yaruhuka ni ukuri dore numva no gushya wapi gushyiraho akanyagugu intoki zashize wapi mama mama ahubwo wejya ugiye mu nzu n'ubundi mwuzanira igikoma ngiye kugishyushya ngende
uyu rero niwe mama wanjye. Mama urakicaye ahangaha kuva mu gitondo? Ndacyahicaye muri aho. Urakomeye? Turakomeye. Uyu rero mama niwe Jack wa musheri wanjye. Wa musore w'i Kigali. Ahubwo ko ngiye kumuzanira agatebe abe yicaye. Mama twari tubasuye natwe. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ndi mushuti w'umukobwa wanyu. Sawa. Nibyo. Cara. Banyuze izuba rimeze gute? Izuba naho rimeze nabi kabisa. Twebwe ko ryatwishe. Nta n'izuba ritari. Turuka hehe? Mu rugo ni Kicukiro, Ziniya. Niwo mu rugo batuye. Nda n'umukobwa wawe twabaye inshuti nyine, dufitanye umubano uhambaye wihariye. Sinzi ko ababyeyi nyine mwabaha umugisha nawe mukabishyigikira. Yewe turabishyigikiye cyane. Twaranishimye. Mukuru mwari muyazi? Nubara. Twari tuyazi nyine. N'ubwo umukobwa wanyu muganira cyane. Ubwo se urumva utaganira n'umwana wawe? Ni byiza. Nuko rero. Rero mama ntabwo ndi butinde. Nuko nari nkumbuye umukobwa wanyu. Narinje kumusuhuza nyine. Akambwira ngo mpangire nsuhuze nawe mu rugo. Nari ndi kwihuta mfite akazi kenshi ngiye kujya mu kazi. Ikibazo urakoze, Imana iguhumurije. Murakoze. Sawa. Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry, I know you've been hurting you every day. Cry, but don't be afraid, cause he really don't matter. He will burn on fire. I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys. Follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause he's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Mommy, go now. Brutalize, let him agonize, cause he's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Oh babe, umeze gute? Baby bite? Ndabona irungu ryakwishe. Kubangutse se? Nyine Icyari. Babe umeze ute? Ndi kubona irungu ryakwishe nyine mu rugo wenyine. Shamana nari nakuwe nibaza igihe uri butahire. Gusa nanjye ntashyikare kubera ubucuti wanjye wari buze kumusura abandi. Twazanye cyagiye mu cyaro. Use ndabibukara. Ntabwo wabibagiwe. Mbibuka. Wakibagirwa inshuti zanjye? Ngo ndabibuka. None se baraza ryari? Mu kanya baraba bahageze kabisa. Abantu bari mu gipangu baramenyeranye se? Ahanirwa hano mu nzu. Ntabwo mumenyeranye nabo, navuganye nabo nyine mumenyeranye. Mwese wabona we muri nta muziranye. Nari nzagerageza. Ndabona ukeye. Murakoze. Sinakubwiye ngo nugera i Kigali. Ahubwo mbese be wariye? Sha nari ngutegereje nyine ngo dusangire tu. Akayara. Gusa ndabishimye. Ariko nanjye iyo ntariye ibiryo watetse nyine ntabwo mba nishimye tu. Okay, nose baby ko numva bari kuguhamagara. Gusa nyine nabibona. Allo?
yego serious muri ni karibu mu rugo mani karibu kabisa mwari mwanindiye ahubwo nageze imbere mwihute sawa ndumva banaje Oh, Jack, bimeze bite man? ni sawa mani Biracamo? ndabona muratinze mani karibu Bimeze neza. duteze Nise man. Niko mbona muzi. Meze neza. Ego. umukobwa n'uwahe Ni meza. Man, ko ndeba asa nka wa mukobwa twigeze guhurira kiriya man. Niwe? reba neza nabona ese utamuzi ntabwo ari wari ese ubu yabageze hano gute ntabwo yaba ari ako wasanga Man, uyu ni wa mukobwa twahuriye mu ishyamba wazanye hano. bitwaye ikimana Umwe twawe yavuze induru agenda mwita wa mukobwa ubu ni shiri wanjye n'umukunzi wanjye Wiki? ndamukunda kandi nawe Shiri arambona wawe. Sibyo ni ibiki kandi noneho. ibyo be yego nibyo ko njye narabibona cyagiye abandi ukuntu yasubiye inyuma hasi yaragiye wamubonye se reba urebe umwe neza umwitegereza Nkabona ugenda usubira inyuma ngo ndaje gato ndaje gato. nyine we ko wamubonye nawe mwibeshye ureba nyine ukuntu asa areba ukuntu ari mwiza mureba ubona aribeshye se Ese ubwo wagiye gukura umukobwa mu cyaro man? mbwira umukobwa nyine mugizi umurusha ubwiza nyine Ntabwo nari nzi ko wamanutse. Mumbwire. Wamanutse kure ujya guhiga ipfiriya man. ntabwo ugiye kugenda urukundo ntabwo rugendera kuri ibyo ntabwo biba nk'ahantu uturuka ngo uri mwiza ngo uri muremure iyo ukunze umuntu waba umukunzi nyine tu njyewe niyo nahisemo niwe uri ku mutima wanjye yewe dukundana ibyo bihuye kuburana nabo bihore nta ko kibazo ese we ni undi mwana yarakunze mwamwiboneye we yigeze aza kukuvuga ngo akunze ntabwo ari mwiza Erika se abantu bagenda mu nzira bavuza induru uvuga ko rwacu abandi baramenye ese mwese mwavukiye mu mujyi ubusa umuntu batangiye nagushimiye Isirati bari ibyo bintu byo reka bro mba bro murabizi twanyuranye mu bintu byinshi sibyo suri inshuti yanjye ariko imyitwarire ugaragaje imbere y'umukunzi wanjye bro ntabwo nayikunze ariko kugira bikomeze gutyo njyewe nawe twanye buri wese yanyuriza iziwe akamenya ize ubucuti bwacu buhagarara hano cyangwa ugahitamo kuba umukunzi wanjye bro kandi nanone wibigeza kuri urwo rwego urumva Imana biba byambabaje ibintu uvuze sibyo urumva man oya wibikaza cyane urumva ntabwo ari ibintu birenze sibyo urumva ntabwo ari ibintu birenze njyewe ikibazo nari ndi guhangayikishwa n'ibyo sibyo urabizi uri inshuti yanjye sibyo ntabwo nakwifuriza ikibi nicyo mbivugiye ariko nyine ntabwo ari ukuvuga ngo nanzana n'ukundi sibyo ntabwo natuma dushwana ngo nuko ntabwo namwishimiye ako basuka bivuga turi twenyine utari imbere y'umukunzi wanjye sibyo okay pe ndabishyigikiye urumva pe ndagusapotinga aho ukeneye ubufasha bwanjye ntabwo twashwana ngo ni ukubera ibintu nk'ibyo sibyo sayo ntuzabyongere my G sibyo se narabizi ariko nyine akanama nakugira bari kuzahembwa turi kumwe tumani nari imbere y'umukunzi wanjye nareba imana ibintu nk'ibyo nyine umuntu arabikosora bo si uwumva se ko urabizi kuva na cyane yigushyigikiye njyewe narabyishimiye aze John niwe muntu wanjye kabisa abandi bose muramukurikiye batera ubundi njye kandi isubiriza umubesita wanjye mushyashya kabisa nakwishimiye ihangane niba wumvise tukuvuga nabi sibyo ntabwo ari uko twabishatse sibyo besto Wishimye. Wishimye. I'm sorry. nta kibazo cyane ni byiza kabisa kuba abantu tubanye neza gutyo dushyigikirana urabona ko aba ari umugisha amaye nibyo kabisa nanjye isaha ku isaha ikintu cyose wakora nagushyigikira kandi nyine wihangane niba umuntu twakubaniye nabi ni byiza tuba tukwifuriza ntabwo ari uko twanze sibyo se ariko murabona ko ntari bito urabona atarimo neza se sirimutse ahubwo muzamurinde ibisambo by'i Kigali ndabazi turaziranye nakenda kuba tugutungira turi turaziranye ese ratamba kwitande banyita mutoni ese nawe waramenyereye ahantu gupfa kugerageza tu abantu benshi ba hano ntabwo mazi tuzajya tugusura tukumenyereze gusa mwakoze kuba mwageze na hano
uratuzi se twebwe yandabibuka kera abandi bagukanze amazina yacu ntabwo cyagiye tugukanga abandi ariko nyine babita abandi se njyewe barita Joy inshuti okay njyewe rero nitwa Brian abari nanjye mukunzi wa Joy okay muraberanye cyane nabo ubibona se sinureba n'ukuntu twagiye barita Karine okay ndabyishimiye cyane ko beso ntabwo uteye ubwoba hafi ntacyo uzabimenya mani ariko nta bitwe nyine tubanye neza uko tubonye cyagiye turi kumwe mani tubanyeho nk'abavandimwe ahubwo byaba bintunguye ukuntu batari banshyigikiye ahubwo igihe ikintu kinubwiye ni ukuntu ukorera imbere bakundanye nyuma yacu nonese mutabona sibyo se mbabwira ngo mujye mukora ibi aho jya udutungura ariko nyine buriya tuba tugomba kubyiga ahubwo wige umwana we yarankumye ngahita mwakwanye nawe kubigira urakuze ngo njye ntabwo namukomye sawa ya waramukomye ahubwo sinzi impamvu atagira icyo yibwira urabona byari ibintu byiza cyane inshuti zanjye ndakeka hari n'ahandi hantu twenda duteganya kunyura ndakeka twagiye noneho tuzaza tubasure byimbitse ase njye muransiga njye nzarara cyangwa twese tugenda sibyo wahagenda twabaherekeza nta kibazo ugenda ugatamo akantu tukagenda twitwikira kareba n'umugida ntabwo azava mu rugo gusa ibyo njye ndabishobora ndaragutiza kabisa nyambare gute se yishyire shyiramo nawe zara ubu nyikugabanyiriza Jacques ntabwo mwizi aha ibintu tangiye by'abasirimu kumwigisha ibintu byo ndasanga wigisha bice ntuzamugisha byose upfa kutabamenyereza abagabo b'i Kigali ibyo bintu sinubizi nawe nyabigira suyizi se aya nta kibazo oya urayihangamishije kubereye mudekore mwana Eh, yakubera inshuti nziza Joy n'umwana mwiza urakoze cyane okay noneho ubwo ngubwo niba twari tugiye no kujyana wakitegura nta kibazo ndagenda ameze gutya sheri nta kibazo genda ushaka akantu ushyiramo Wajya ndapfa kugenda. no ku muhanda turahita dutega ngo nyine muratugeza no ku muhanda tukigenda nta kibazo twagenda ako nta kibazo nta n'ubwo wambaye nabi yego nta kibazo I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry,